Wanjye avuga ibigambo byinshi. Ariko bajya bakwita indaya. Indaya ntabwo imeze nkanjye. Indaya naho duhuriye, bajye mu migina barazisangayo, barebe ubuzima barimo. Ntabwo njye naburara kabiri, rimwe, kabiri, gatatu. Hariya hari umugabo w'amaguru abiri. Hehe, nawe ndi mu biki se? Nawe ndi mu biki? Mbizi neza yuko ari bumereze 2000, ngewe Jack nkabikanyemurira ibibazo kugira ngo muvure umusonga. Warabyibagiwe, my dear. Guys, hano tuje kwakira umutumirwa wacu Sino. Ni sawa cyane. Amakuru? Tumeze fresh. Turabakiriye Sino TV, twari tubakumbuye cyane. Ikibazo cya mbere nkubaza tudatinze cyane, hanze hari abakobwa bajya biyambika nabi, bakambika mini, bakambara mini, ndetse bakanakora n'ibindi bikorwa bibi bitandukanye. Wowe bavugaho iki? Ya, ni ukuvuga ngo abakobwa bambara turiya tujipo duto cyane twa mini, bariya abakobwa ntabwo ari abakobwa, baba batubeshya. Bariya ni abagore bishushanya bakihindura abakobwa. Nta mukobwa muzima wagiye kwambara turiya tujipo dutonya atajya kurara mu marogi, atajya gukora ibikorwa bibi, ingeso mbi z'ubusambanyi. Bariya abakobwa rero batubeshya ko ari abakobwa. Uzarebe umukobwa utarakora imibonano mpuzabitsina ujya wambara utujipo tungana kuriya. Wowe babona gute? Ko njya mbona nta n'icyo bibatwaye, ahubwo wowe ubibona gute nyine kuri abo babyeyi? Ababyeyi bararangaye, bashishikajwe n'inyungu z'amafaranga z'isi, nta kindi bitayeho. Uburere ntago bari guhereza abana uburere bwabo, barabirebera gutyo gusa. Ejo bakuru babo bakica abana barumuna babo, ni nabo babahereza. Abo bakobwa bari influential kuri social media, nibo ba rurumodo b'abana babo, ariko ntabwo babibona ko abana babo bakomeza gupfa bishwe n'aba bakobwa. Bamwe ni bakuru babo, abandi ni role model w'abana babo, ariko ababyeyi ntibabimenya. Okay, noneho ko numva umuhanzi DJ Brian, umu DJ ukomeye cyane, ko numva nawe ari kubishyigikira, bimeze bite? DJ Brian we ibyo arimo aravuga byo ni ubusazi. Noneho numvishe numiwe cyane. DJ Brian ugeraho atinyuka akavuga ngo arongore abagabo. Ryari, kuva ryari umugore ajya guka umugabo ashaka kumurongora? Noneho DJ Brian we ararenga akavuga ko ashaka kurongora abagabo batatu bose, akabakwa, akazana inkwano, akajya kubasaba ba nyina. None se kurongora, ko ngo ashaka kurongora abagabo, abakobwa bari gushaka kurongora abagabo ho bavuga iki? Abakobwa ni icyorezo cyanduye mu bakobwa. Abakobwa barimo Jackie. Jackie wararenga akanavuga ngo ntabwo ashobora kuburara afite hano hanze hari kuzerera abagabo bafite amaguru abiri. Biriya ni ubushizi bw'isoni n'ubushinzi. Aba bakobwa bafite uburwayi bwo mu mutwe, bakeneye abakansara. Aba bakobwa ni ibihomora. Abakobwa bambara gutyo bakana, Jackie ngo arashaka nawe kurongora byibuze nk'abagabo batanu, akaba afite ikipe y'abagabo batanu, agafata amafaranga ye akajya gukwa, agasaba, bakamusezeranya mu murenge. Ibyo bintu urumva atari ubusazi wowe? Okay, noneho wagira inama yihe kuri abo bantu bari gutwara ibyo bintu bakabikora mu bintu bidashinga, ugasanga abakobwa bambaye amamini, ababyeyi nabo bakareba abana babo nabi, ndetse n'abahungu aribo barongora, bimeze bite? Mbere y'uko nkusubiza icyo kibazo umbajije, reka nkubwira, nkubaze akantu gatonya unsubize. Si uri umusore? None reba bano bakobwa bari hanze hano, si bo barimo umugeni uzaba umugeni wawe? Of course ubisubije neza cyane. None se muri bino bihomora byirirwa bizerera, ubona ari indi urimo waha umwana wawe uburere? Ntabwo nzashaka, nzajya muri Congo. Aha, aho ngaho rero byibuze haracyari abantu bafite umuco, haracyari abakobwa biyubaha bakamenya ko hari igikari cyabo. Ariko abari hano igikari cyabo kirirwa hanze, bafite, wagira ngo nibo bakingura amarogi, bafite imfunguzo z'amarogi agiye atandukanye, buri munsi amarogi agiye atandukanye mu turere dutandukanye, mu mujyi wa Kigali ahantu hatandukanye, hoteli zitandukanye bararamo, bahagize nko mu rugo iwabo muri salo. Bakurikirana cyane Sino TV, turabakunda. Ya, abantu mukomeze mukore subscribe kuri iyi channel ya Snow TV, kugira ngo muri minsi iri imbere turi kubategurira movie. Mfite ikibazo ushaka kubaza. Ku bakobwa bitwara, bafite imyitwarire hano hanze, kwambara utujipo tugufi, wowe ubibona gute, ubyifatamo gute? Tubwire. Abakobwa bari hano hanze bambara utujipo tugufi, bamara nyine bakatwereka ko ari ubusirimu cyangwa se. Basirimutse kurenza abandi bantu. Ariko bari abakobwa ntago ari ubusirimu baba bagamije. Bari abakobwa baba bari mu bucuruzi bwo gucuruza imibiri yabo, barangiza twebwe bakadushushanya, bakatubwira ngo niturebe gusa ntitugire irari, kandi mu by'ukuri hari ikindi kintu bagamije, barimo baracuruza. Nta nubwo bari abakobwa uba ubona bambara kuriya ari abakobwa, bariya ni abafiyemeri, ahubwo ikintu bafite muri bo baba bari kwanduza abandi bana bakiri bato n'abarumuna babo imico mibi, kuko bari abakobwa bambaye turiya tujipo ntabwo ari abakobwa, ahubwo ni abagore bishushanya. Okay, none ndumva warengereye cyane. Ngaho tubwiye none ababyeyi babo ukuntu babarera, wowe ubibona gute, ubyifatamo gute mu burere bwabo? Ababyeyi babo ujya ubona babyitwaramo gute? Ababyeyi babo bararangara cyane. Ababyeyi noneho ahangaha ndashingaho gati, nimba umukobwa wawe yambara ijipo ngufi y'imini akaminura kuwa mbere kugeza ku cyumweru, uyu mukobwa agataha iwawe akayica barumuna be nabo bakabatoza kwambara gutyo, ababyeyi nta burere bagihereza abana babo. Ababyeyi bararangaye cyane, yaba abapapa ndetse na ba mama wabo, ariko akenshi nabishinze ababyeyi b'abamama kuko nibo birirwana n'abakobwa babo. Ntabwo babaha uburere, nta nubwo babatoza ikinyabupfura na disipurine, ahubwo abakobwa twirwa tubabona bari bafite amacupa y'inzoga bimenaho. U Rwanda se rwaba ruri kwerekeza he turi kurera abakobwa bameze gutya? Okay, none ko hano hanze hadutse ikibazo cy'uko abakobwa bari kwirongorera abagabo, wowe uri kubibona gute? Ya, nabyumvishe cyane ngo hari abakobwa bashaka kurongora abagabo. Ibintu nyine birimo birahinduka uko isi imyaka igenda ishira, ni uko ibintu biri guhinduka. Umukobwa ushaka kurongora umugabo ashaka guhindura iby'Imana yashyizeho. Numvishe ngo Jackie ngo ntago awe azashakwa, ahubwo azarongora umugabo amukwe. Byabaye hehe k'umukobwa k'umugabo? Cyangwa se indi ninde numvishe ra DJ Brian nawe numvishe avuga ko agomba gukwa nk'abagabo batatu akabatunga mu rugo rumwe icyarimwe, agatanga inkwano akajya iwabo agasaba agakwa. Ibyo bintu ni ubusazi, abakobwa bari gutomboka. Ahubwo bari bakwiye kubegereza abakansara bakasuzuma bakareba ko nta kibazo afite. Nka Jackie uba ubona rwose ubwonko bwaraturubuye bugiye gutakara hasi. Okay, murakoze cyane. Ikindi kibazo twashaka kubabaza, muri sosiyete wowe wumva wabagiriye inama abo bana bitwara gutyo, ababyeyi barera gutyo, wowe wabagiriye inama? Ya, nibyo koko. Abo bakobwa inama nabagira ni ukugaruka bakumva ababyeyi babo, nimba bataranabonye n'uburere bagashaka abandi bantu bakuru bakuze babaruta, kuko abantu bakuru cyane cyane nk'abasaza n'abakecuru ni inzu z'ibitabo, bariya baza amateka, babonye byinshi, badutanze kubona izuba. Bano bantu rero babagira inama y'ukuntu bagomba kwitwagarika kujya birirwa basinda. Erega nawe ubirebye, reka nkubaze, none se wowe ubona bari abantu birirwa n'amacupa, barara mu marogi, babyina bukarinda bucya, nturi umusore? Ndi umusore cyane. None se ubona uzakura hehe umugeni? Si muri bariya abantu uzatoragura ku muhanda b'ibihomora? Jackie ni igihomora, DJ Brian ni ikindi gihomora kirenzeho. Nawe warengere, reka tugufasheho gatoya. Mureke dusezere cyane, dushimira abantu bose bakuri Snow TV. Abantu bakurikira Snow TV turabashimiye cyane, ndetse turabakunda cyane cyane aho muherereye ku mpande z'isi hose. Thank you, ciao ciao. Komeza gukora subscribe ntibabyibagirwe. Subscribe hafi aho ngaho muyikore muri benshi. So hari movie tugiye kubazanira izaba ishyushye, ubwo tugomba kuyibaha uko mumaje kuzuza subscribe byibuze 5000. Sawa, murakoze, ciao ciao.